Amakuru mu kanya gatoya cyane ariho avugwa mu bitangazamakuru byo mu gihugu cya Tanzania, inkuru ibyutse ivugwa cyane ko ikipe ya Simba noneho yongeye umurego mu gushaka uwitwa Claude Niyomugabo, kapitene wa APR. Axel, hari umunyamakuru witwa Hans Raphael, akora ikinyamakuru cyitwa Crown FM, ni imwe muri radiyo zikomeye hariya muri Tanzania, ikorera hariya Zanzibar. Yatangaje ko uwitwa Niyomugabo Claude ari mu biganiro bya nyuma n'ikipe ya Simba Sport Club, ngo agomba gusimbura uwahoze ari kapiteni Mohamed Hussein Zimbwe Junior wagiye mu ikipe ya Yanga Africans. Ngo ibiganiro biri kure, ngo bakunze profile ya Kuri Niyomugabo kuri Claude. Niyo Mugabo Claude, ntabwo ibiganiro ni ukuvuga ngo umukinnyi n'iby'ikipe yamuha, ibyo byarabaye. Personal terms. Personal terms zabayeho, ahubwo hasigaye ko ikipe ya Simba noneho yo ivugana na club yiwe. Iby'umukinnyi n'ikipe ibyo byararangiye, ahubwo hasigaye ibiganiro byaba hagati ya Simba n'ikipe ya APR kugira ngo bagure amasezerano ye. Ariko ikipe ya APR, urumva, ejo twavugaga ibya Clement. Ibya Niyigena Clement. Muri za Sfaxien zasaze zo muri Tunisiya, APR kuba Clement yasohokamo akagendera rimwe ibihe bimwe na Claude, nayo ari ekipi iri kwiyubaka ishaka gushyira imbaraga muri Champions League, biragoye. Muri aba bakinnyi hagize ikiba hagendamo umwe, undi agasigara, wenda bakazategereza saison itaha, ariko simbona Clement na Claude bashobora kuba basohokera rimwe. APR iryo kosa ntiyarikora, kubera ko yarikora. Urumva ni ikipe, urebye aho isoko rigeze, abo bakinnyi bagenda baba bagiye ni Abanyarwanda, kandi noneho ku isoko ry'igura n'igurisha kuri APR urabizi ko nubwo bijyanye n'amafaranga baba babonye, umwe agiye bashobora kugira kuguramo undi mukinnyi w'imanga, ariko barareba bakavuga ngo abo bakinnyi babiri bagiye zari inkingi za mwamba, ni abakinnyi tugenderaho, kandi noneho wa mubare witwa gatandatu w'abanyamahanga, ntabwo iyo myanya bakinagaho. Iyo ugiye kureba ku isoko, ninde mukinnyi ukina gatatu w'Umunyarwanda kugeza ubu ngubu uri on fire? Bugingo ahita akaba nyine. Ariko Bugingo ngewe ni umukinnyi mwiza wahita akaba. Bugingo ahita Buriya akaba. harimo différence wenda hagati ya Claude na Bugingo, ariko ya nabwo ntabwo ari experience. nini cyane. Ntabwo wavuga ngo ni abakinnyi batandukanye cyane mu buryo bw'imikinire. Wenda Claude amurusha akantu ka experience yo gukina mu ikipe nkuru nka APR, akanebera kapiteni. Ariko Bugingo muzima, Bugingo muzima, Wishimye. gatatu ya APR yahiteye. Uko rero Wishimye kabisa, wishimiye wahembwe, wariye. Utaganiriye umuntu atajagaraje, Bugingo utajagaraje yakina neza kuri gatatu. Mu cyo nshaka kuvuga, baramutse babonye offre nziza ijyana Claude muri Simba, amafaranga menshi ari Niwe, hejuru, wamurekura akagenda, Claude ugaha umwanya nk'uko barekuye Mangwende icyo gihe. Barekura Mangwende, murabyibuka ko byateje ikibazo, bavuga bati iyi gatatu ya APR Claude azayitera bikunde. Claude azayitera kuko Uramureka akagenda, ugahereza undi amahirwe. Kuko Claude icyo gihe na Mangwende Alex ahari. yayikina. Mangwende ahari, Claude icyo gihe urabizi ko yari yarahinduriwe umwanya, ntabwo yari agikina gatatu, yakoreshwaga ku ruhande rw'ibumoso cyane cyane akina anasatira. Ibyo rero bavugaga muri abo babiri kutagenda, uwagenda APR nibura ikaba yarekura ikavuga ngo hano ho reka turekure, babonye offre nziza. Clement? Oya, ni umugabo Claude. Ni Claude wowe. Clement ho biragoye. Clement biragoye kubera ko Nta musimbura. kubona umusimbura. Nta musimbura. Clement, umukinnyi mwiza wa saison ishize, umukinnyi mwiza n'ubundi ukiri gukomanga, abantu bakibaza ati National nubwo yabonye aho yaboneye umukino bitabaye Tiwa byiza. Yunusu na Suwane ntabwo yabigenda. Yaba ari umuriro. Ave. Yaba ari umuriro. Nta muri deri Yaba ari n'umurimo. umuriro. Samiri ko atabyemera. Oya, erega ni ukuvuga ngo Abakinnyi beza, ariko ninde wayobora undi? Oya, ehe, nicyo ni ukuvuga ngo iyo ugiye gukora duo yo mu mutima wa défense, hagomba kubamo umuleader uza kuyobora iyo défense yose. Nta nubwo ari uwo gusa baba bari bukinane muri axe, ahubwo na ya ligne yose y'inyuma, uwo muntu ufite iyo leadership. Suwane ni umusweeper, ni umukinnyi wo gukina afite umuntu umuhereza izo commande z'uburyo bagomba guhagarara, zo kwiyangaja n'iki, hanyuma umuntu agasigara amukinira inyuma cyangwa se amukinira mu mugongo, afata akina iyo mipira ya kabiri, wenda Suwane amaze kugonga, amaze gukura ku mwataka. Uwitwa Yunusu wa Watara nawe ni uko, bose ni style zimwe. Gukina rero ufite axe irimo abasweeper babiri, abo ngabo icya mbere bagira amakosa menshi, bagira ikintu cyitwa discipline tactique, uburyo bwo guhagarara, kubera ko nta muntu uha commande undi. Ni ukuvuga ngo umuntu abona umupira akiyangaje, akajya no muri position cyangwa se akajya gushakira umupira aho bitari biri. Ariko iyo ufitemo abo bantu, ufitemo uwo muleader cyangwa se umuntu uyobora défense, nibura uba uvuga uti hano hari sécurité y'uko yaba abantu bakina nk'aba fullback gatatu ndetse na kabiri, uwo muntu araza gutanga iyo commande, yaba wa wundi bakinana mu mutima wa défense aza gutanga iyo commande. Niyo mpamvu rero kuri Niyigena Clement bigoye ko ku ikipe ya APR. Nayo iri gushaka ko uno mwaka igera ku mateka bamaze igihe barimo biruka, nko kuba bakina amatsinda bayageraho. Biragoye ko uwitwa Niyigena Clement bamurekura. Kuri niyo mugabo Claude we, offre niza kuba.